uyu munsi ushaka gusoma igitabo ubuzi neza aho uri bugikure nko mu masomero atandukanye cyangwa ukabukifitiye iwawe. Iyo ushaka kumenya amateka y'umuryango cyangwa igisekuru runaka ubuzi neza kujya kubishaka mu mazu ndangamurage. Ariko iyo urimo gusoma igitabo kiri kuri internet uba wumva icyo gitabo kibitsehe. Icyangombwa cyawe cy'ubutaka kibikishijwe ikoranabuhanga utekereza ko mu by'ukuri kirihe. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Uyu munsi kimwe mu bintu bidufitiye akamaro hano mu isi igezweho ni ububiko bw'amakuru. Bavuga ko igihe ntarengwa cy'inyandiko zo ku mabuye kumwe baharuraga amabuye bakandikaho amagambo ari imyaka 10,000. Ubashije kugira amagambo wandika ku ibuye yazamaraho imyaka 10,000. Inyandiko zanditswe ku ruhu rw'inyamaswa rwagenewe kwandikwaho ruzwi nka parchemin zo zimara imyaka 1,000. Ibyanditswe kuri pellicule cyangwa se twa tugozi twa kasete bimara imyaka 100 ubundi bigasibama. Inyandiko ziri ku bihu byitwa vinile zo zimara imyaka 50 yonyine. Ibintu biri kuri CD bisibama nyuma y'imyaka 20. Ibi bivuze ko ububiko bwinshi bw'amakuru dufite uyu munsi bufite ibibazo bikomeye kandi dufite ibintu tuba tugomba gutunga ubuzima bwose. Iyi niyo mpamvu uyu munsi haba inzego za leta cyangwa se z'abikorera ndetse natwe ubwacu dusa n'abashaka gucika ku mpapuro. Uyu munsi gahunda na serivisi nyinshi zitangwa hakoreshejwe ikoranabuhanga kugira ngo amakuru adatakara. Ariko se aya makuru adashobora gutakara ababitsehe? Muri iyi si mu bihugu bitandukanye ku ngingo y'ikoranabuhanga haba hari ahantu hagirwa ibanga. Amazu y'imiturirwa afatwa nk'ububiko bw'ubutunzi bw'igiciro gikomeye hakabikwa amakuru. Amakuru ikintu kidafatika. Ni ahantu batubikira ibintu tudashobora gushyira mu mitwe yacu bigenzurwa na za mudasobwa za rutura zifitanye imikoranire mu cyo bita nuage informatique, ibicu by'amakuru. Ntabwo iri jambo rihita ryumvikana mu buryo bworoshye. Uyu munsi imibereho yacu yose ishobora kubikwa mu kirere cyangwa se igashyirwa mu kuma gato kitwa disque dure gashyirwa muri mudasobwa. Kuva umubyeyi utwita yipimishije bwa mbere bakamwereka ifoto y'umwana urimo kwirema, ushobora gutangira kubika ayo makuru kugeza uwo mwana avutse akazarinda agira imyaka 70 y'amavuko. Aya ni amakuru ushobora kubika mu byuma biyabika. Uyu munsi ibitabo, amafoto, filme, amafaranga, ubutumwa, imyirondoro byose bihindurwa amakuru abikwa mu ikoranabuhanga aho buri wese yayabona aho ariho hose igihe icyo ari cyo cyose. Ibyitwa cloud cyangwa nuage informatique cyangwa nanone ibicu bibikwamo amakuru birasa n'indi siringaniye niyo dutuyemo ariko yikaba ububiko bw'amakuru yose ari kuri iyi si. Amakuru yose akorwa mu isi buri segonda ni ukuvuga ubutumwa twohererezanya kuri telefone, ibyangombwa byacu bibitswe kuri za mudasobwa, amajwi yose arimo gufatwa kakanya kuri radio akabikwa mu matelefone na za mudasobwa, yose ababitse he ku buryo igihe tuyashakiye tuyabona nyamara adafatika? Ninde ubitse amakuru yose abikishijwe ikoranabuhanga? Nubwo mu mutwe dufite amamiliyari y'utunyangingo mu bwonko ariko ntabwo dushobora gufata ibintu byose mu mutwe. Iyi niyo mpamvu kuva kera cyane abantu bakoresha ububiko butandukanye mu rwego rwo kubika ubumenyi bwabo n'amateka yabo kugira ngo bizabonwe n'abazabakomokaho. Niyo mpamvu twirirwa dusubiramo ibyavuzwe na Albert Einstein na Pierre Corneille, nyamara barabivuze basogokuruza bataravuka. Ibintu byose byabaye tutarabaho nk'amagambo yavuzwe n'umwanditsi runaka cyangwa se umwami runaka, kimwe n'ibikoresho byagiye bikoreshwa n'abantu babaye hano turi mu myaka 200 ishize, byose dusa naho tubizi kuko byuzuye mu bubiko no mu mazu y'amasomero ndetse no mu mazu ndangamurage. Kugeza uyu munsi ubu bwari bwo bubiko bukomeye bw'ibyabaye tudahari cyangwa se duhari ariko tujye twifuza kwibuka no kumenya. Ariko aho ikoranabuhanga riziye ubu bubiko bwacu buragenda buvaho bigasa naho agaciro kabwo kagabanutse. Amateka n'amagambo twahoranye mu mpapuro ubu byahindutse ibyo bita done cyangwa data cyangwa nanone amakuru abitswe mu madiske dure, udusanduku twakorewe kubika amakuru yaba amajwi, amashusho cyangwa se amagambo, byose bikaba bibitswa ahantu twebwe tutazi. Kubera ubu bubiko cyangwa se abarinzi bashya b'amakuru yacu aho tubika amakuru hasigaye hasa n'umutamenwa. Uyu munsi bisa naho dufite ubwonko bwa rutura bukozwe mu ikoranabuhanga bugena imibereho yacu ya buri munsi n'ubukungu bwose bw'umubumbe dutuyeho. Gusa ikibazo ni uko ubwo bwonko bw'isi butari umutungo rusange cyangwa se umutungo wa buri muntu ku giti cye, ahubwo ni umutungo ugenzurwa n'ibigo byigenga bikomeye mu isi
byagize amakuru tubibitsa ibicuruzwa by'agaciro ntagereranywa. Iyi mpinduramatwara yo kuva mu buryo bwa kera tujya mu buryo bugezweho bufite umucyo, ikaba impinduramatwara mu ikoranabuhanga no mu bukungu, yifitemo amasezerano menshi y'ejo hazaza heza, nko kuba imbeba zitazongera kuturira impapuro, ariko nanone ikabamo imbogamizi ikomeye mu mikorere no mu iterambere ry'ubwonko bwacu busanzwe dufite mu mutwe. Kuva mu 1975, Institut National de l'Audiovisuel, INA, cyangwa se ikigo cya Leta y'u Bufaransa gikurikirana ibirebana n'amajwi n'amashusho byose byo mu gihugu, gisa naho ari bwo bwonko cyangwa se ububiko bw'amaradiyo na za televiziyo zo mu Bufaransa. Ushaka ibintu byavugiwe kuri radiyo runaka yo mu Bufaransa mu myaka ya za 80, wabibariza muri INA. Kugeza mu 2012, inyubako z'iki kigo ziri mu murwa mukuru Paris zari ziri mu dusanduku twa za kasete ziriho ibyavugiwe ku maradiyo n'amateleviziyo y'Ubufaransa, dutondetse ku ma etajeri watondesha umurongo zikagira ibirometero 15. Ariko kuva aho amaradiyo n'amateleviziyo byaviriye ku gukoresha uburyo bwa kera bwitwaga analoge, bigatangira gukoresha uburyo bita numerique cyangwa se digitale, aho batakibika amakuru ku bizingo by'imigozi ya za kasete, ahubwo bayabika ku dukarita duto twiswe carte mémoire, ndetse ibintu byinshi bikaba bikorwa hafatiye umurongo ku byogajuru. Ubu INA isigaye icunga amakuru yiswe done cyangwa data, aho kubika amakuru asa n'afatika kuri za kasete no mu mpapuro. Buri munsi abakora muri iki kigo bafata cyangwa se bakabika amashusho anyura kuri shene 100 z'amateleviziyo, amaradiyo 20 n'imbuga za interineti 11,000. Mu mwaka babika kuri za disque dure zabo amasaha miliyoni y'ibiganiro byatambutse mu bitangazamakuru by'Ubufaransa. Bakabika amamiliyari ya za page z'imbuga za interineti. Ibi byose barabyumva, bakabireba cyangwa se bakabisoma, ubundi bakabibika. Aho babibika ni mu dusanduku tumeze nk'utwo muri mudasobwa yawe dukora akazi ko kubika tuzwi nka disque dur. Abantu bahoze bakora akazi ko kumva no kureba ibiri kuri za kasete no mu mpapuro bakabipanga mu makarto, ubu basigaye bitwa aba informaticien, abahanga muri za mudasobwa. Za etajeri cyangwa se utubati twaterekwagaho ayo makarto ubu zisigaye zitwa mudasobwa cyangwa se ordinateur. Kuva mu 2012, buri munsi abateknisiye b'iki kigo bafataga amakasete ya video, amadiske ariho ibyafashwe mu myaka ya kera, bakabihindurira imiterere, ni ukuvuga niba ari amajwi ari kuri kasete bakongera bakayafata bundi bushya kugira ngo agire imiterere ituma abikwa muri mudasobwa. Buri ijwi, ishusho cyangwa inyandiko yose babitse rigomba kunyura muri ubu buryo. Ni ukuvuga ibyafashwe ku maradiyo mu myaka 70 ndetse n'ibyafashwe ku mateleviziyo mu myaka 60. Mu gukora aka kazi, bimwe mu byari byaragiye bifatwa ku makasete n'amadiske byari byaragiye byangizwa n'ubukonje no kuba bimaze igihe kinini. Jean-Michel Rode ni ushinzwe kwegeranya amakuru abikishwa ikoranabuhanga muri INA. Les formats analogiques, uburyo bwakoreshwaga kera bwo gufata no kubika amashusho cyangwa amajwi bwari uburyo butamara igihe kinini. Buri gihe uko twakoraga kopi ya kasete, ubwo buryo twakoreshaga bwangizaga ibimenyetso bigize amakuru yo kuri kasete. Uburyo bwo kubika amakuru hakoreshejwe ikoranabuhanga bwaziye igihe ku buryo butabaho tutari gushobora kubika aya makuru. Amakuru yabikishijwe ikoranabuhanga rya kera, ni ukuvuga amakuru ari kuri za kasete cyangwa mu mpapuro, iyo bayakuraho bayabika muri mudasobwa, ibyo bita signal analogique, biba biri kuri kasete ni nk'ubushobozi bw'iyo kasete bwo kujyaho amajwi, amashusho cyangwa amagambo bihita bihinduka ibyitwa octet cyangwa se byte. Iri jambo byte ryo hari abantu bamaze kumenyera kuryumva no kurivuga. Byte cyangwa octet ni urugero fatizo rw'ingano y'amakuru, kuko amakuru cyangwa se byitwa done cyangwa data nabyo bigomba kugira igipimo mu birebana n'ingano nubwo bidafatika. Niba iyo bapima ingano y'ibisukika bavuga litiro, ibiremera bakavuga kilograma, mu ntera bakavuga metero, mu birebana n'amakuru urugero fatizo ni byte cyangwa se octet. Gukomeza gukoresha ijambo amakuru bishobora kutaza kumvikana neza, ariko hano iyo bavuze amakuru cyangwa se done, ni amajwi, amashusho, amagambo cyangwa imibare. Ibi bigomba kugira igipimo fatizo cyabyo, ukabuzi neza ko amagambo yuzuye page apima byte cyangwa se octet runaka, indirimbo y'amajwi gusa ifite umunota umwe igapima byte runaka. Iki gipimo fatizo kinakoreshwa nk'igipimo cy'ingano ya interinete, kuko interinete nayo ikoreshwa n'amagambo kandi amagambo apimwa mu mabyte.
Internet ikoreshwa n'amagambo kuko kimwe mu biyigize kitwa HTML, Hypertext Markup Language. N'ururimi rutunganya inyandiko cyangwa se inyuguti zo kuri internet ku buryo uzisoma mu rurimi rwanditswemo. Bakweretse bimwe mu bigize internet, wabonamo imibare n'inyuguti nyinshi zidasobanutse, we warebamo bikagutesha umutwe kuko wabona ntacyo bisobanuye. Abakora akazi kitwa gukoda cyangwa se abakoder barabyumva cyane. Iyi HTML rero ituma dushobora gusoma ibintu byanditse kuri internet, ikorera ku mabwiriza cyangwa se ikoreshwa n'ikitwa HTTP, the Hypertext Transfer Protocol, nacyo gifashwa n'ikitwa URL cyangwa se Uniform Resource Locator. Iyi ni ijya guhiga amagambo ari muri internet yanditswe mu buryo bw'akavuyo ku buryo adasobanutse, ikayagaragariza HTML ihita yahindura ku buryo tuyasoma mu rurimi twumva. Ibi nabivugaga mu rwego rwo kugaragaza ko byte cyangwa octe inakoreshwa mu gupima internet, kuko internet nayo igizwe n'amakuru cyangwa se done cyangwa data, cyangwa nanone mu buryo bwumvikana cyane internet igizwe n'amagambo. Niyo mpamvu utayikoresha utanyuze ku kitwa page web, kandi kijya kuri page twese turakizi. Mu rugendo uyu munsi si yatangiye rwo gufata ibintu byose birebana n'amakuru bikabikwa kuri internet, iyo bafashe nka cassette bakongera bagafata amajwi y'ibiyiriho kugira ngo ashobore kubikishwa ikoranabuhanga, uburebure bwa wa mugozi wa cassette uhita buhinduka byte cyangwa octe tumaze kuvuga. Bitabaye ibi, bakubajije ngo cassette igira byte cyangwa se gigabyte zingahe, ntiwabimenya. Octe cyangwa se byte bakweretse ibiyigize nabyo ntago wabisobanukirwa, kuko ni za rimwe nyinshi na za zeru nyinshi cyane zitonze umurongo. Uru ni ururimi rwumvwa gusa na za mudasobwa. Muribuka HTML, Hypertext Markup Language. Uyu munsi ibigo byose bishinzwe kubika amakuru birimo gukoresha ubu buryo bugezweho bwiswe numerique, aho amamiliyari y'amabyte cyangwa octe asimbura ibirometero by'ububiko bw'amakuru mu mpapuro, mu madiske cyangwa mu makasete. Uburemere bw'ibikorwa byo gufata ibintu byose bikabikwa kuri internet wabupimira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, by'umwihariko mu gice cy'uburasirazuba, aho octe cyangwa byte nk'uko hano babyita yahimbiwe mu myaka ya za 50. Boston, Massachusetts ni umwe mu mijyi ikuze muri iki gihugu, hamwe na kaminuza zayo zizwi cyane mu isi nka Harvard cyangwa se MIT. Boston nayo ni nk'ikindi cyambu cy'ikoranabuhanga muri Amerika, ni hafi nka za Silicon Valley muri California. Hano za biblioteke cyangwa se amasomero yateye imbere cyane mu byo bita numerisation cyangwa se kubika amakuru yose yakoresha ikoranabuhanga. Niba ujya usoma ibitabo kuri internet, hari bimwe uzajya ubona bisa neza nk'ibyo dusoma by'impapuro. Hano muri Boston hari isomero n'inzu ndangamurage yitiriwe perezida wa 35 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, John Fitzgerald Kennedy. Kuva mu myaka ishize, ibitabo byose byo muri iri somero byafotowe mu buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa se guskana, maze bishyirwa kuri internet. Ibitabo byinshi dusoma kuri internet bisa n'ibyafotowe, nibyo biba byarafotowe bigashyirwa kuri internet. James Roth ni umuyobozi wungirije w'isomero ryitiriwe John Fitzgerald Kennedy. It requires a lot of memory, a lot of storage. Cela demande de la mémoire, beaucoup de mémoire. Ibi bisaba ububiko bunini bw'amakuru. Twatangiye dukoresha terabyte 17, uyu munsi dufite terabyte 180. Turatekereza ko tuzakenera hagati ya petabyte 5 na 10 nituramuka tubitse inyandiko n'amakuru yose dufite mu ikoranabuhanga. Disons l'ensemble de nos documents. Storage that we will need to digitize everything. Usibye ko twavuze byte nk'urugero fatizo rw'ingano y'amakuru, ariko inyuma yayo hari kilobyte igizwe na byte 1000, megabyte igizwe na kilobyte 1000, gigabyte igizwe na megabyte 1000 cyangwa se byte miliyari, terabyte igizwe na gigabyte 1000, petabyte igizwe na terabyte 1000, exabyte igizwe na petabyte 1000, zettabyte igizwe na exabyte 1000. Izi ruta zose yitwa yottabyte, igizwe na zettabyte 1000. Yottabyte imwe ushatse kuyibara mu mabyte wakwandika rimwe ugashyiraho amazero 28. Ububiko James Rhodes yavugaga bakeneye kugira ngo babike isomero ryose mu ikoranabuhanga ni ubupima hagati ya petabyte 5 na 10. Izi ni gigabyte ziri hagati ya 5 na 10. Ibintu byajya kuri peta octe cyangwa se petabyte 10 byajya kuri DVD 2,500,000. Birasa naho ari umwanya munini cyangwa se ububiko bunini, ariko nanone ni nk'igitonyanga mu nyanja y'amakuru cyangwa se data dukora muri buri gikorwa dukora uyu munsi.
hagati y'igihe kiswe antikite, ni ukuvuga kera cyane hatarabaho za dinozoro n'inguge. Hagati y'iki gihe n'umwaka w'2003, abantu bagize mu mitwe yabo exaocte cyangwa se exabyte 5 z'ubumenyi, ni gigabyte miliyari 5. Aya makuru uyu munsi tuyakora mu masaha make cyane, dukoresheje telefone zacu, za mudasobwa zacu, appareil photo zacu, tablet zacu cyangwa se kamera zacu. Turimo turasa n'abinjira mu gisekuru gishya. Abahanga mu by'ikoranabuhanga bakise igisekuru cya Big Data, igisekuru cy'amakuru y'indengakamere. Hari ubushakashatsi bushya buvuga ko amakuru cyangwa se data dufite muri iyi si azajya yikuba kabiri buri myaka ibiri. Bavuga ko mu 2020 ku isi hazaba hari amakuru apima zetabyte cyangwa se zetaocte 40. Niba izi ngizi ushaka kuzibara muri gigabyte, ni miliyari 40. Hano harimo ibitabo biri ku isi, mesaje mwohererezanya, amafoto yanyu, raporo z'ubutasi, filme ziri ku isi, ikintu cyose kibarwa mu maocte cyangwa se byte. Mu kubara ingano y'aya makuru yose, hari abantu bavuze basa n'abatebya kwa makuru cyangwa se amadone yose ari mu isi yajya ku ma DVD watondekeranye imwe ku yindi, akava ku isi akagera kuri Mars. Abarwanyi b'impinduramatwara yo kuva ku ikoranabuhanga risa naho ari gakondo tujya ku ikoranabuhanga rigezweho ryo gushyira ibintu byose mu byuma by'umwihariko kuri internet, ni ibigo bikomeye cyane mu ikoranabuhanga n'itumanaho. Ibi nabyo aho biba turahazi, Hopkinton, Massachusetts, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, niho hakorera AMC, kimwe mu bigo bya mbere mu isi bikora ububiko bw'amakuru cyangwa se amadata na za disque dur. AMC ushobora kuba ari ubwa mbere uyumvise, ariko ipima miliyari 20 z'amadolari, ikoresha abakozi 55,000. Chuck Hollis ni umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga muri AMC, ibirebana n'ububiko bw'amakuru cyangwa se server ndetse n'imikoresherezwe y'amakuru cyangwa se data abyumva cyane. It has become so easy. Il est si facile de capturer chaque instant de notre vie. Uyu munsi biroroshye kubika buri kintu cyose kitubaho mu buzima, ubukungu bwacu, isi isanzure n'ibindi. Ikoranabuhanga ryabaye ikintu kiboneka cyane kandi cyoroshye gukoresha. Ibyo byose bigenda birema amahirwe mashya arebana no gusangira ayo makuru hagati yacu no kuyasesengura. Kuri twe birasa no kuvuka bundi bushya. Pour nous c'est une nouvelle renaissance. So many of us think this is the new renaissance. Iki gisekuru cy'ubuvumbuzi mu ikoranabuhanga n'ubukungu buriturukamo kirasa n'igifite itegeko kigomba kubahiriza: gukora ikoranabuhanga rifite ubushobozi bwo kubika amakuru menshi kandi kenshi. Demandez si on peut avoir. Kubaza niba bishoboka ko twagira amakuru menshi tudafite ububiko bwayo ni nko kubaza niba twagira ubuvanganzo tutagira impano. Amakuru yose ari ku isi agomba kuba ahantu runaka. Toutes ces informations doivent bien vivre quelque part. Aho hantu runaka ni muri za mudasobwa zifite ubushobozi bwo kubika amamiliyari y'amakuru. Ibigo by'ubucuruzi butandukanye mu isi, inzego za leta n'iz'abikorera ndetse n'ibigo bikora ibirebana n'itumanaho bigira ibyitwa server. Server ni gahunda ya mudasobwa cyangwa se igikoresho cy'ikoranabuhanga gitanga serivisi zijyanye no guhuza za mudasobwa zitandukanye zihuriye kuri serivisi runaka. Izo mudasobwa zikaba zakora ibintu bimwe, ariko server zikora n'akazi ko kubika amakuru. Gukora ama server yaba ama mashini akora nka server cyangwa se gutanga serivisi ya server niko kazi k'ibigo bikomeye mu isi nka NetApp, IBM, Hewlett Packard Enterprise cyangwa se Hitachi Data Systems. Imashini na serivisi aba batanga nizo zibitsemo indangamuntu zacu n'ibyangombwa by'ubutaka, kimwe n'amafoto yacu kuri Facebook. Mu myaka ya za 60 byasabaga $1,000,000 kugira ngo ushobore kubika amakuru angana na megaocte cyangwa se megabyte nkeya. Uyu munsi mufite za clay USB cyangwa se flash disk zipima gigaocte 30, mwaguze amafaranga atageze ku $10,000 by'amanyarwanda, kandi mushobora no gutunga za disk dure zipima terabyte nkenye. Ibi ni byo twibikira iwacu tukabigendana, ariko iyo tubitse ibintu kuri mudasobwa cyangwa kuri clay USB, iyo tuyibuze nibyo twabitseho turabibura. Kugira ngo ibi bitazaba, twigira inama yo kubika amakuru yacu y'agaciro nko kuri email, ku buryo mudasobwa nituyibura ibyo twabitseho byo tuzabigumana. Aya makuru yacu yo kuri email cyangwa kuri internet ntabwo ari twe tuba tuyabitse, ahubwo tuba tuyabikije abahanga mu byo kubika amakuru. Bwana Chuck Hollis ashinzwe ikoranabuhanga muri AMC
abahanga cyane mu mutekano w'amakuru. Beaucoup de gens décident de ne plus avoir de support. Abantu benshi bafata icyemezo cyo kureka gutunga ibyuma bibikwamo amakuru, ahubwo bagakoresha uburyo busa no kubika amakuru mu kirere. Muri iyi minsi amakuru amaze kuba menshi kandi afite akamaro ku buryo duhitamo kwizera abandi bantu bayatubikira. Bivuze ko ayo makuru yacu yaba amajwi, ibitabo cyangwa amafoto ava muri za mudasobwa zacu, ibitabo bikava muri za biblioteke zacu, bikirunda mu bihumbi by'amadiske dure y'abantu twizeye baturushije uburyo bwo kubika. Babika mu byitwa data center. Data center twaziganiriyeho mu kindi kiganiro. Tuvuga uburyo ari amazu apakiyemo za mudasobwa za rutura, bukaba ububiko bw'amakuru yose y'imihanda yose, akaba amakuru yo mu ngeri zitandukanye, aya amabanga, ama email, za raporo zitandukanye. Buri cyose cyitwa data cyangwa done. Data center zikomeye mu isi zifitwe n'ibigo bikomeye mu itumanaho rigezweho no mu ikoranabuhanga by'umwihariko. Mu Burayi, imwe muri data center zikomeye zibika amakuru y'ibigo n'inzego zitandukanye ni ikigo cyitwa Free abakora bakanacuruza itumanaho rya telefone zigendanwa. Arnaud de Birmingham ashinzwe ishami ryo kubika amakuru muri data center ya Free. Il y a rien de virtuel à partir du moment où on stocke une photo en ligne. Igihe ushyize ifoto kuri internet cyangwa ugafungura email yawe cyangwa igihe wishyuye imisoro kuri internet, ujye umenya ko ibyo byose byubakiye ku bikorwa remezo bifatika, no kuvuga za mudasobwa zikora amasaha 24 ku munsi, zifite umuvuduko munini n'ubushobozi bwo kubika ibintu byinshi kandi zigakenera amashanyarazi ahoraho. Uyu munsi ububiko nk'ubu burakura nk'ibihumyo hirya no hino mu isi. Mu Burayi, ubwinshi mu bubiko bw'amakuru cyangwa data center zigiye ziherereye hari ibikorwa binini by'ubukungu. Paris, Bruxelles, Amsterdam, Frankfurt, Londres na Dublin. Nubwo ibihugu nk'Ubuhinde, Ubushinwa, Uburusiya na Brazil nabyo byubatse za data center, ariko icyagereranywa n'ubwonko bw'isi mu kubika amakuru kiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hano hubatse ama data center mu gihugu hose, ariko tumwe mu duce dusa naho hari ubwami bw'ububiko bw'amakuru: Boston, New York, Virginie, Caroline y'Amajyaruguru, Californie na Oregon. Kuba igisa n'ububiko bw'amakuru bw'isi buri muri Amerika nuko aribo bavumbuye internet, kandi abami b'ikoranabuhanga na internet niho baba. Turabazi kuko bamaze kwinjira mu buzima bwacu: Facebook, Amazon, Apple, Microsoft n'umwami w'abami urutirigongo rw'ibikorerwa kuri internet, Google. Buri munsi Google ishakishirizwaho ibintu birenga miliyari 6. Ikintu kigira Google umuryango winjira mu kigega cy'amakuru yose y'isi. Urumva amakuru arenga miliyari 6 ashakishwa buri munsi abitse he? Google ibitse inyandiko zirenga miliyari 330, ni hafi ingano y'ibintu byose biri kuri internet. Google ni itubikiye amafoto, amafilme, ubutumwa twohererezanya, impapuro z'akazi, ibitabo, inkuru mu binyamakuru n'amazu ndangamurage uko yakabaye. Google niwe murinzi w'amakuru y'abatuye kuri isi. Ibi bintu byose bibitswe mu magana y'ibihumbi by'amaserveri muri data center za Google. Ziri hehe? Ni zingahe zose hamwe? Google ihitamo kudasubiza ibi bibazo, ariko igaragaza amwe mu mafoto y'ububiko bwabo, bashaka kubereka ko amakuru yanyu ari mu mutekano. Nibyo, bafite inyungu mu kuyashyira mu mutekano kuko bayakuramo amamiliyari y'amadolari. Uko ufunguye Google, ibyo wishakishirijeho bibikwa ahantu, n'ejo ukongera bikabikwa. Uko bibikwa hakagenda hamenyekana ibyo ukunda, maze hifashishijwe umwirondoro washyizeho na adresse z'imashini cyangwa telefone urimo gukoresha, ibyo ukunda bikagurishwa ku bigo by'ubucuruzi bizakoherereza amafoto y'ibicuruzwa kugira ngo ugure. Aya mapublicite cyangwa se uko kwamamaza bigamije abantu runaka bitewe n'ibyo bagaragaje ko bakunda, byinjiza Google miliyari zirenga 50 z'amadolari buri mwaka. Igisa n'ingaruka kuri twe ni uko dusa n'abaho umutungo wacu aba bantu ngo bawutubikire, ariko hakaba hari amategeko asa naho aturwanya twe tutitaho. Imbuga zose za internet dushyiraho amakuru ziba zifite amategeko atubwira ko zibika ibanga kandi ko amakuru yacu ari mu mutekano, ariko amwe mu mategeko ya bimwe mu bihugu anyuranya n'ibi. Richard Stallman ni umubyeyi wa gahunda za mudasobwa zigezweho, akaba icyamamare mu bantu bazi ibya mudasobwa ndetse n'abitwa abahackers. Afite ibitekerezo bisa n'ibitabaza kuri iyi ngingo. Users of computing, les internautes, abakoresha ikoranabuhanga rya internet basa n'abategetswe gutakaza uburenganzira bwose ku makuru yabo, maze bakagirira icyizere amasosiyete baba batagombaga kwizera. Ayo masosiyete nubwo yaba inyangamugayo, ntabwo yakagombye kugirirwa icyizere kubera amategeko y'ibihugu akoreramo.
nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuva haba ibitero byo kwa 11 nzeri mu 2001, igihugu cyashyizeho amategeko menshi akomeye arimo iryiswe Patriot Act. Patriot Act itanga uburenganzira ko ibiro bikuru by'iperereza FBI bishobora kureba amakuru y'umuntu wariwe wese ku giti cye abitswe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bitabaye ngombwa ko byemezwa n'urukiko rwa rwo rwose. Iki ni ikinyuranyo cy'isezerano ryo kurinda amakuru yacu nk'uko tubyizezwa. Nyamara mu Burayi hari itegeko ribuza kohereza amakuru agomba kubikwa mu bihugu bimwe na bimwe kuko hataba hizewe umutekano wayo. Ibyo bihugu bitabitswamo ayo makuru ni ibya Afurika byose, ibya Aziya byose ndetse n'igice kinini cya Amerika y'Amajyepfo. Ibikwa ry'amakuru cyangwa done nanone riteza ikindi kibazo gikomeye. Ni gute wabitsa amakuru akomeye mu mahanga? Aha, amakuru akomeye ni ukuvuga amakuru ya za Leta z'ibihugu. Aha nta yandi mahitamo ibihugu biba bifite usibye kubaka ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga bihambaye mu mutekano ku buryo inyandiko zose z'akazi bazibikira zitagiye hanze y'igihugu. Mu bihugu biteye imbere mu ikoranabuhanga, buri ministeri iba ifite igisa n'uruganda rw'ikoranabuhanga rwayo ku giti cyayo, mu gihe Leta ziba zifite amadata center abarirwa mu ijana. Inzego za Leta z'ibihugu zemera guhendwa n'ikoranabuhanga kugira ngo zibikire amakuru kuko ziba zigomba kubika indangamuntu zacu, impushya zo gutwara ibinyabiziga, passport ndetse n'intonde z'abashakishwa n'ubucamanza. Amakuru atagomba kugera mu biganza by'uwatareba kuko biba bisa naho umutekano w'igihugu ubushingiye ku mutekano w'ayo makuru. Ukwigenga n'iterambere ry'ikoranabuhanga ku gihugu birumvikana bisaba amafaranga menshi cyane. Niyo mpamvu bisaba ibikoresho bikomeye kandi bihenze byo kubika aya makuru. Ariko ikibazo ni uko nka disque dure bisaba kuyihindura buri myaka 5 kugira ngo idatakaza amakuru yibitseho. Iyo bita disque optique nka DVD ibika imyaka iri hagati ya 15 na 20. Ama logiciel cyangwa se gahunda za mudasobwa zakorewe gusoma ubutumwa bwacu nk'urugero velse nazo zigira igihe zirangirira. Niyo mpamvu habaho kuzishyira ku gihe. Yabitari ku gihe ntigira iki kumarira kwa updatinga. Bitanga isura yuko gahunda ya mudasobwa isomeshwa makuru runaka yaba amajwi cyangwa amagambo ishobora kutazaba igihari mu myaka 50 iri imbere, maze ya makuru wabitse muri mudasobwa ukabura icyo yafunguza. Urugero rwiza warubona kuri za radio zijyamo kasete twahoze dutunze. Uyu munsi ntabwo yagufasha ibintu byinshi. Ntawamenya niba mu myaka 50 mudasobwa itazaba imeze nka radio kasete twahoranye, bityo uburyo bw'ikoranabuhanga buhambaye uyu munsi dufite icyo gihe bukazaba bwarabaye gakondo. Iyi niyo mpamvu ishami rya Loni rishinzwe uburezi, ubumenyi n'umuco UNESCO rivuga ko ikoranabuhanga ryo kubika amakuru cyangwa se archivage numérique rigomba kubaho kugira ngo ribike inyandiko zishobora gusaza cyangwa se rikaberaho kuvuza no gukwirakwiza amakuru. Ariko ntabwo ari ububiko bw'igihe kirekire. Joyce Springer ayobora gahunda yiswe Mémoire du Monde muri UNESCO. L'information gravée dans la amakuru yanditse ku ibuye amara imyaka 1000 abitswe muri tablette numérique cyangwa mudasobwa abashobora kumara imyaka ibarirwa mu 10 yonyine. Tugomba gufata ingamba zose zishoboka kugira ngo ayo makuru abikwe neza kandi igihe kirekire. Prendre toutes les précautions possibles pour que ces contenus soient préservés. Ingamba ya mbere ni ukubika no kurinda inyandiko y'umwimerere original, igitabo cyangwa se icyangombwa cyo ku rupapuro kikabikwa neza. Ubundi niba ari nk'igitabo hagakorwamo kopi nyinshi zikabikwa neza zose. Uyu munsi uburyo bwonyine bwo kubika amakuru mu buryo bwizewe kandi bumara igihe ntabwo ari ubwa mudasobwa. Grenoble mu Bufaransa, umuhanga mu kubika amakuru witwa Alain Rey yavumbuye uburyo bwo kubika amakuru neza yanditse ku kimeze nk'ibuye ku buryo n'ubundi byanditse bishobora kumara imyaka ibarirwa mu 1000 nk'uko bigenda ku ibuye. Ni uburyo bise nanoforme. Muri laboratoire yitwa Leti, Alain Rey afata bimwe mu bikomoka ku ibuye ry'agaciro rya Saphir agakora ikimeze nk'agasashe karabagirana ku buryo ubona kameze nk'indorerwamo. Ako gasashe bagasukaho ibyo bita nitrure de titane. Ni uruhurirane rw'ibimenyetso by'ubutabire bituma gasashe kazana ibara ry'umuhondo wa zahabu, barangiza bakakaramburaho ikitwa resine nacyo kimeze nk'agasashe. Ako gasashe ari nako bandikaho amagambo bashaka ko abameze nk'ayanditse ku rutare. Bafata iryo buye ry'agaciro ryometseho udusashe bakarishyira mu byuma bisa n'ibiryo imprimaho cyangwa se byandikaho amagambo bashaka kwandikaho ariko akaba aharuye nk'uko waharura urutare. Ibitabo by'agaciro gakomeye cyangwa se inyandiko z'agaciro gakomeye bitifuzwa ko zazatakara nizo zibikwa muri ubu buryo.
n'uburyo buhenda cyane kuko kwandika ibintu kwibuye ry'agaciro ntabwo byakorwa na benshi. Ari nayo mpamvu inyandiko ziharurwa cyangwa se zandikwa kuri aya mabuye zandikwa mu nyuguti nto cyane zigaragara ruko hakoreshejwe icyuma kizigira nini. Inyuguti ziba zifite ingano ibarwa mu mamilimetero. Izi nyandiko ziba zishobora kubaho mu myaka igihumbi zigisomeka neza cyane. Nubwo ari uburyo buhenda kandi buye rimwe rikaba ryandikaho ibintu bipima giga octet cyangwa se gigabyte enye zonyine, ariko kugeza ubu nanoforme nibwo buryo bwo kubika amakuru bwizewe bushobora kuyabika mu gihe kirekire gishoboka. Ubu ni n'uburyo bwatangiye gushishikaza imwe mu miryango mpuzamahanga ikomeye cyangwa se ibigo byifuza kugira amakuru bibika bizasiga ku isi. Birasa n'ibinyuranye n'ibyo twizera uyu munsi, ariko urupapuro, uruhu cyangwa se ibuye ni uburyo gakondo bwo kubika amakuru, ariko buracyari bwo buryo bwiza bwo kuyabika mu gihe kirekire. Gusa ikibazo ni uko atari uburyo bubika amashusho, amajwi cyangwa amafoto.